Itangazo rya Minisiteri y'Ubuzima, amabwiriza yashyizweho ni ukugabanya urujya n'uruza, cyane cyane ku mipaka duhana na Kongo, cyane cyane hariya mu burengerazuba bw'u Rwanda, ari naho hagaragaye Ebola mu minsi ishize, n'ubu iracyahari, haba mu majyaruguru, Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, ndetse bihana imbibi na Ituri, ari naho hari uburwayi bwinshi cyane. Urujya n'uruza rero rwaragabanutse, ariko imirimo y'ibanze y'ingenzi ntabwo ihagarara. Abarwayi bajya kwivuza, abatwaye ibicuruza by'ibanze, ibiribwa, abo ngabo hari gahunda yashyizweho y'uburyo batambuka, ariko bakaba batagarukana uburwayi cyangwa ngo babukwirakwize. Ni ibintu twizera ko bizamara igihe gito, tunasaba abaturage, dusaba ababirimo bose kwihangana, dushyire imbaraga mu gukumira ko Ebola itwinjirana, hanyuma ubuzima bwacu bwa buri munsi, cyane cyane ku turere twibasiwe cyane twegereye imipaka, bukazagaruka tumeze neza, kuko buriya uburwayi bwinjiye aha byagira ikiguzi kinini kandi byatugiraho ingaruka nyinshi. Ni byiza rero ko twihangana igihe gito, tugakumira yuko ikibi kiremereye kurushaho kiba. Nacyo dusaba buri wese ngo abigiremo uruhare, ye kumva ko ari undi uzabimukorera, ni ibyacu. Twarabasuye n'ejo nari ndi Rusizi na ekipe turi gukorana mu nzego zose zitandukanye za leta. Abakora ubucuruzi n'ubuzima bwambukiranya imipaka, ibyo hari uburyo bwashyizweho ku buryo bitabangamira abaturage, cyane cyane Rubavu ku mupaka, Rusizi, hari uburyo bambutsaga ibicuruzwa, hari n'ibyo ibicuruzwa byavaga hakurya bikinjira mu gihugu. Ibyo nabyo ntabwo byahagarara, ahubwo icyo tureba ni uburyo byakorwamo, aho kugira ngo hambuke abantu 20,000, hagenda abahagarariye abandi bajyana ibicuruzwa, abandi hanyuma baze no kubigarura. Nibyo rero navuze ngo ni ukugabanya urujya n'uruza, kugira ngo uko hagiye benshi ni nako uburwayi, ibyago byo kuba haza abarwaye bwiyongera. Abaturage rero ba Rubavu, Rusizi, Rutsiro, Karongi, Nyamasheke, cyane cyane abahana imbibi na turere two muri Kongo dufite uburwayi bwa Ebola, ni uko nabo baba ijisho rya bagenzi babo. Umuntu winjiye avuye hari icyorezo cya ashobora kuza nawe arwaye cyangwa se ataragaragaza ibimenyetso, ashobora kuza ari umuturanyi wawe. Ni byiza ko umufasha, ukabibwira abaturanyi, ukabibwira inzego z'ubuzima cyangwa se inzego z'ubuyobozi bwa leta, uwo muntu agakurikiranwa ataragira ibimenyetso ngo yanduze abandi. Hari abo dufite bari gukurikiranwa bataragaragaza ibimenyetso, twizeye ko iminsi twabahaye 21 tubakurikirana, ntawe uzagaragaza ibimenyetso, hanyuma Ebola tukayikumira nk'uko twabikoze muri 2018.